Nk'uko nabivuze mbere, bituma tubwira Imana, nayo ikatubwira ibyo twifuza. Hanyuma iyo tubwira umubyeyi, ntabwo Imana, niba twebwe ababyeyi, nk'uko biriya bivuze, niba umubyeyi umwana ashobora kumusaba akamuha, ntabwo Imana rero yo yabura kuduha, kandi natwe turi abana bayo. Amen. Bisobanuye yuko ibyo dusenze dusaba Imana, tuyingingira, yuko ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ibasha gukora ibiruta cyane ibiruta cyane ibyo dusaba, ibyo twibwira, nk'uko imbaraga zayo zidukoramo ziri. Ibyo dusaba byajemo mu tubisabira mu gusenga. Rero ubwo ibasha gukora n'ibiruta bya bindi twasengeye ahubwo. Ntabwo Imana iduhereza ibyo twasabye gusa, no, ahubwo ibasha no kuduha ibirenze ibyo twebwe twasabye n'ibyo twasengeye. Amen. Imana ibaha umugisha cyane. Gusenga birakora. N'ibisigaye izabikora. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. N'ibisigaye.